Ariko wizeye, muvandimwe nkunda ko wabyirutse nkureba ukagimbuka, mbibona uri ingimbi ishamaje yasaritswe n'uburere. Wagiye mu mashuri ukaza urundi wundi kuko wize hehe? N'iby'imigendere yawe sinyigenza, ubuzima bwawe ni ubwawe, imivugire yawe ni wowe, intero yawe ni wowe, inyikirizo yawe ni wowe, mbese ukuri kose ni wowe. Ariko unyemerere rwose twicare dusase inzobe, nushaka dusubire kera hashize tukiri imitoma n'akari murori kaze, ariko haboneka umuti uko waburura kose ugatanga agahenge. Nakurahiye unyobwe, naho nibitaba ibyo ngibyo urarenga nkureba. Yego, turashyenga tugahuza, twatarama bigatinda, mu buse tukizihirwa, ubwuzu bukadusaba. Gusa hari aho ngera kandi nkagutekerezaho ukundi, nkumva urancisha wese. Cyo numbwira, ubundi wize hehe? Aho hantu ni hehe wigiye kwanga umurimo ugakunda ibirori cyane no koza akarenge? Niko ye, aho ni hehe wigiye isindwe kugeza ubwo wabaye imbata ngo ntiwatora agatotsi cyangwa ubona agahenge waraye ikivunga? Dore ugenda usukuma intege zakubanye inteja. Wari umusore w'ibizigira usimbuka nk'impara, none ntugisimbuka akatsi. Ibyo koko wabyigiye hehe? Cyose mwari w'imico, gitega giteze umukondo, muringa utatse ubugondo, wowe wize hehe? Njya numva wiyasira uvuga ibigwi by'ishuri neza shenge nk'uwahabaye, nagushakamo imbuto zabyo nkazibura uko zakabaye. Ese waba warize hehe? Ubwo twari kumwe mu bandi narakurebye ngira agahinda, nkwitegereza cyane, ndora ukuntu wimunyamunya wabuze amajya n'amaza, wikingaho ibiganza ngo insoresore zitakujora umubiri ukanguka gutamaza. Byanteye kwibaza cyane, none ureke ngo uhangare nkubaze unsubize uko ubyumva. Niko ye, ubu waranirwa gukwirwa n'uwo wiguriye ukunze, ukaba ari we ushima mu yari itatse isoko ryose, ikiganza cy'intoki eshanu cyakwambika kikagukwiza? Oh, really? What do you want from me, huh? Mind your own business. Ha, mana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, gasyo kurata ibyo mbona nibyo bituma ntakura. Kuba uvuga uruzungu simbigarukaho, ndazi ko mwize ubugenge n'ubutabire, ubuvanganzo n'uruzungu, hiyongeraho n'ibindi, uburere mboneragihugu, imyifatire n'ikinyabupfura. Ariko ndagaruka nkasanga ni wowe urara mu mihana. Ese niko mwabyize cyangwa wabyize ukundi? Reka mpinire ahangaha ntibibe impangara guhangare, niba ari wowe wenyine, hato utazatukisha abandi maze umugani ukagana akariho.